William Adventure. Donge ndagarutse kuri video y'ubwenge. Iyi ni video nasabwe nanone n'abantu benshi. Yewe maze igihe kinini nsoma amakomantere yanyu, nsoma ibitekerezo byanyu. Mujya mumereza, muma n'ubusabe. Buri busabe bwanyu bwose njya mbureba. Nimugira ikibazo bwose byose nzagenda mbibasubiza. Mwe murushaho gushyiramo ibitekerezo buri muntu wese ibyo asaba. Upfa kuba uri gusaba ibintu bifatika, ushaka kumenya ubusobanuro bwabyo, ushaka kugira ibindi bintu uhuguraho bifatika kabisa, wajye wandika muri komanteri. Ndetse ibyo bintu tuzabikora buri munsi tsora video kugira ngo zibafashe. Njye mbona mubusaba byinshi rwose, ngomba kuzabafasha mukarushaho kugira ngo mugubwe neza. Rero hari umwe mu badukurikira wagiye muri komanteri aratwandikira aratubwira ati tubwire ubundi mutubwire gutura bimeze bite, amaturo mu nsengero ibyo dutura ubundi Imana ibivugaho iki, ubwayo ubundi se amaturo yacu afatwa gute imbere y'Imana? Hari umuntu wari wambwiye ngo uzatubwire ku bya cumi n'amaturo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Uyu munsi rero icara hamwe kubera ko iyi video ni wowe uyu munsi nayigeneye. Niwajya wibaza ku bijyanye n'amaturo, ukibaza ubundi amaturo ya ubundi yacu, ubundi Imana yavugaho iki, bigenda gute? Iyi ni video nasabwe, iyi nanone tujye gukora. Ndetse unasobanukirwe burya rimwe mu ikosa usanga abantu tutajya tumenya, ukabona abantu mugendera mu bigare mutazi aho biva n'iyo bijya. Uyu munsi tugiye kubyinjiramo kandi urushaho gusobanukirwa. Kora like niba ukimara kugera hano, kandi video niba ugiye kwikunda. Ndabizi ibintu byose birimo hano, bamwe ntabwo mubizi, ni ibintu biri buze kugutungura. Ndetse ukore like na subscribe niba ukiri mushyashya kuri video, kugira ngo urabona ko YouTube ya channel yacu turi hafi kuzuza 1000. Ndagira ngo muri make ako kanya mukore subscribe ndetse uvuba cyane tubyuze, kandi urushaho no gukora share kugira ngo igere ku bantu benshi barusheho gufashwa na video yacu. Twatangiye. Iyo urebe mu mateka yose uzasanga hari kimwe mu kintu cyagiye gisa nkaho kigora abantu benshi. Uzasanga ntabwo ari muri iki kinyejana turimo uyu munsi, ahubwo niyo urebe mu binyejana byabanjije uzasanga hari ikintu cyagiye kiba kisa nkaho kibagora. Ariko mu by'ukuri byaba ari igitekerezo kibi uramutse ubundi uramutse utazi ikintu kintu. Hari ikintu uzajya kumva kumva abantu benshi bakubwira ngo umunsi utazigera usa nkaho utera imbuto cyangwa se ngo utange bimwe mu bintu bya mbere wejeje ngo bitange nk'amaturo mu rusengero, cyangwa se bya bintu kimara kubona ibintu wejeje mbere na mbere ngo bitange mu rusengero ngo Imana ntabwo izigera iguha umugisha. Ibi ni byo bintu uzumva nyine ahantu henshi hatandukanye, cyangwa abantu uzagenda ubyumva ahantu bakubwira ngo umunsi utazatanga amaturo yawe, umunsi utazafata bimwe mu bya mbere wejeje mu isambu yawe cyangwa se mu byo wahingaga, bakakubwira ngo umunsi utabitanze nta mugisha uzahabwa. Ibi ni byo kenshi uzatangira kumva. Ndetse uzanasanga amwe mu matorero cyangwa se bamwe mu bajya bakubwira ngo ni abakozi b'Imana, bamwe mu bayobye bo nakubwira ngo barayobye. Uzasanga mu by'ukuri akenshi bakunda gufata imirongo nabi, ugasanga rimwe na rimwe basa nkaho bafashe Bibiliya ahubwo bo bakayumva kwabo, bagatangira no kugenda bayobye abantu benshi, ahubwo ugasanga baragiye bafata bamwe mu bantu babagize imbohe zabo. Ariko bikaba ibintu by'ingenzi buri munsi kugira ngo mubashe kuba mwamenya ukuri twifashishije Bibiliya kugira ngo tubashe gusobanukirwa. Reka mbere na mbere mbanze basobanurire icyo kuba watanga imbuto yawe cyangwa se kuba imbuto kugira ngo uzabe imbuto nyine, ibyo bita kuba imbuto ni ugutanga amaturo cyangwa se kuba imbuto kugira ngo uzasarure cyangwa se kuba watanga umusaruro wa mbere wari wejeje ukawutanga nk'ituro mu rusengero. Ibyo ni byo ngiye kugusobanura byose hano kugira ngo ubanze ubisobanukirwe. Iyo turebe mu gitabo cyo kuva mu cyongereza bagita Exodus, cyangwa se tukajya gusoma muri iki gitabo bita Leviticus, iki nanone ni igitabo cy'Abalewi, iki nicyo gitabo cya gatatu muri Bibiliya, ni cya gatatu kivuga ibijyanye n'amategeko ajyanye na n'ibijyanye no gusenga, amategeko ahabwa bamwe mu bayobozi b'amadini b'iki b'abanyayisraeli n'abalewi b'icyo gihe. Nicyo akenshi tugendera, akenshi tunakusangamo amategeko menshi atandukanye. Ubwahe muri iki gitabo cya gatatu cy'Abalewi, nicyo gitabo cya gatatu uhereye nitangira ukagera kuri iki. Ubwo urumva rero bene iki gitabo nicyo kivuga, kirimo amabwiriza menshi yuko tugomba kujya twitwara, uburyo amategeko nyine Imana ihereza bamwe mu bantu b'Imana n'ibyo mugomba gukora mu gitabo cy'Abalewi. Iyo turebye rero mu gitabo cya Exodus cyangwa se igitabo cyo kuva, tukajya no kuri iki cy'Abalewi, tukajya no ku gitabo cyo gutegeka Deuteronomy, iki nanone ni igitabo cyo gutegeka.
none ubwo ni bitabo bitatu mbabwiye iyo urebe muri ibi bitabo bitatu rero igitabo cya mbere cyo kuva ukajya muri ibi igitabo cy'abalewi ukajya no mu gitabo cyo gutegeka aha niho tuzasanga bimwe mu byacyara cyangwa se buryo umusaruro wa mbere wa musaruro wa mbere utangagwa mituro ukuntu byakorwaga uzasanga byose babishyira muri detail turaza gusoma mu gitabo cyo kuva ibice 23 umurongo wa 19 angaha niho tujye kureba uburyo cy'Imana ubwayo dusabaga kugira ngo tugire uko twitware rero iki gitabo cyo kuva ibice 23 umurongo wa 19 haragira ati umuganura w'ibibanje kwera mu butaka bwawe ujye uzana mu nzu y'Uwiteka Imana yawe ntugategekeshe umwana w'ihene amahenehene ntugatekeshe umwana w'ihene amahenehene ya nyina wumve aha bibiri ukubitubwira hano umusaruro wa mbere nibwo abashaka kuba wazanwa mu nzu y'Imana umuntu wabaga wejeje iki gihe ariko nanone wazanirwaga b'abakozi b'Imana b'iki gihe mu gihe babaga bejeje nyine abantu urumva abakozi b'Imana ntibajyaga bakora ntibajyaga bagira ikindi kintu bakoraga mu yandi magambo rero biravugaga ngo igihe babaga bahinze abanyayisraeli babaga bahinze ibyo kurya byabo imbuto cyangwa se umusaruro wabo wa mbere babaga bejeje igihe babaga barabihinze ibyo bintu byose umusaruro wabo wa mbere bahitaga bajya kutanga nk'uko isezerano rya kera ryabivugaga ko umusaruro wa mbere wagombaga kuba watangwa ndetse Imana ikaba yanamenya ko wejeje buri Imana wabanzaga kujya kwitura mbere na mbere kandi ukayishyira ba batambyi ukagenda ukabereka nabo bakabyereka Imana bakavuga ngo aba baturage cyangwa se abakozi ba Imana ubaho umugisha kubera ko umusaruro wa mbere baje kumurikira wumvaga ko iki gihe rero ni na mbere kuko ni isezerano rya kera iki gihe wibuke ko habagaho kuza imbere abatambyi n'iyo babagaho bakaza akaba ari buza gutanga ibitambo byawe ndetse n'umusaruro wawe ukabaza kugira ngo ugaragaze Imana ibashe kuba yaguha umugisha iki gihe rero abatambyi cyangwa se abakozi b'Imana b'iki gihe bari babujijwe kuba nta butaka bafite batajya bakora muri make iki gihe nta kintu bakoraga uretse kuba batungwa n'Imana bahabwaga n'abanyayisraeli iki gihe ariko kimwe mu kintu cy'ingenzi mbere na mbere ufite gufata ahangaha ni ukubera ko Imana nubwo ibi byose yari yahaye abayisraeli ikababwira ngo uzajye weza uhite utanga umusaruro wejeje mbere na mbere uhite uzana imbere y'Imana ntabwo byari bivuze ko Imana igomba kuba yahatiriza abanyayisraeli kugira ngo batange umusaruro wa mbere hari abawutangaga n'abatarawutangaga nyine n'ubushake bw'umuntu kugira ngo atange uyu musaruro wa mbere buri munsi yahoraga ibabwira cyangwa se nta n'ubu yari yarabashyize mu itegeko atari ibintu bahatwa ahubwo amaturo niyo batangaga ku irituro baritangaga ku bushake cyangwa se ibyo bita kuba watura mu gihe kuba baturira abakozi b'Imana b'iki gihe cyangwa se abatambyi nabwo byari ubushake kuza ugatura nk'umugiseke cyangwa se ugatura ubwo ndi kwifashisha ibyonzi biri hano hafi ugatura mu nkongoro cyangwa se kimwe muri ibyo ngibyo sindi nimbivuze neza niba turika mbivuge mu giseke ubwo mu nkongoro naba nkoze ikosa niba waratu ubwo ariko wahita gutyo niba waraturaga wenda mu giseke urugero nabwo wabikoraga ku bushake ntabwo byabaga ari igitutu byabaga ari ubushake bw'umuntu biturutse ku mutima we ndetse nta muntu ugushyize igitutu nta n'ugwatirije cyangwa se uguteye ubwoba ngo akumanipire akubwira ngo nudatanga ituro ibyo ufite bizagenda nudatanga ituro ibyo ufite bizagera gute byose byabaga ari ubushake bw'umuntu ubwo turi twatangire hasi nakubwiye muri bya bitabo twaheremo kugira ngo bashe ubyumve neza rero umusaruro wa mbere uhabwaga Imana mbere na mbere yabaga ari wa musaruro mwiza wejeje ibi byabaga bivuze ko ibi byabaga bivuze ko uje gushimira Imana kandi uyeretse ko umusaruro ibyo waguhaye mu mugisha yarakwinjirije ariko ibi ngibi byaje gusa nk'aho bivanwa na Yesu Kristo kubera ko Yesu Kristo niwe wabasha kuba yadutangira igitambo adutangira ituro twebwe ubwacu tutari bubashe kwitangira ku musaraba atanga umubiri we utari ufite cyasha utari ufite ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyakubuza cyangwa se cyabuze umugisha wawe kugira ngo uze iki gihe nibwo Yesu Kristo ari nabwo iki gihe nyuma y'uko aragiye tutari dukeneye umutambyi ngo dusabire umugisha ku Mana natwe iki gihe twari Yesu akimara kutwitangira twamaze natwe ubwacu kwigererayo
buriya Yesu akimara ubwe gupfa ku musaraba akadupfira agatanga umubiri we, buriya kiragihe yaravuze ngo umwenda utabutsemo kabiri wari urahera, buri muntu wese yemererwa kwigirirayo. Ibi rero ndagira ngo manze hano hantu makunoteri, kubera ko makubwire neza ubanze uhumve neza. Yesu adutangiye ituro ryiza, ariko hano ntabwo ndi gusa nkaho nca nkaho nanone ndi guciteka kuba watanga umusaruro wa mbere wejeje, cyangwa se kuba watanga ituro mu rusengero, cyangwa se ngo ugire igikorwa cyo kuba watanga nk'uko Yesu Kristo wabidukoreye. Ariko ikindi kiriho mbere na mbere, ibi niba utanze, niba ugize n'ikindi kintu ukora, mbere na mbere uba ugomba kugikora, ariko nanone harimo kwizera. Kuko iyo ubikoze cyangwa se ugatanga ikintu kitavuye ku mutima cyangwa se utizeye, ari uko utewe ubwoba cyangwa se ari uko uhatirijwe gukora icyo kintu. Reka mbigusobanure neza, ubanze ubyumve neza. Umuntu uzatanga amafaranga yawe cyangwa se ugatanga bimwe mu bintu byawe, ariko usa nkaho ubihatirijwe cyangwa se usa nkaho ariko akundi ngo ubitere ubwoba, njye mbibona mu matorero menshi atandukanye, bigasa nkaho bakubwiriza bagutera ubwoba, bagusunikiriza, basa nkaho bari kuguhatamo ibyo bintu kugira ngo utange ibintu bimwe byawe wari utunze, wari ufite. Njye mbibona mubibwirwa kubitanga mukabona utanze ibintu byawe. Ibi rero ikintu cya mbere, ikosa rya mbere ukoze kuba watanga ibintu byawe gutya ari uko ubihatirijwe, ni ukubera ko ntabwo biba biturutse mu kwizera, nta nubwo biba biturutse ku mutima wawe. Ibi bivuze ngo uruhiye ubusa. Reka tubyumve neza. Akenshi Imana ntabwo yita uko ibintu utanze bingana. Oya, nta nubwo Imana ubwayo yita ngo uko umusaruro wawe, ese utanze ibintu byinshi, ese ubundi utanze ibintu bimeze gute. Njye mbibona nyine ukabona nk'umuntu arajare, wenda urugero atanze ibintu kubera ko bazi ubutunzi bwe n'ukuntu ahagaze, kubera ko batazi wenda no icyo abitanganye, umutima abitanganye, kubera ko batazi ibyo ari byo, ngo bitewe n'ubutunzi tumuziho, bitewe n'ibintu tumuziho. Reba utuntu atanze, uzasanga abantu benshi bakujajinga kuri iyo kategori nyine, ukabona bari kukubwira gutya. Ariko kubera ko mbere na mbere ikintu hari Imana isaba umuntu, niba unatanze iryo turo, niba unatanze kimwe mu byo wejeje mbere na mbere, ni ukugira ngo mbere na mbere ubanze urebe, ese ubitanganye umutima umeze ute? Ubitanganye kwizera Yesu umwami, Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza? Ubitanganye umutima mwiza? Akenshi icyo ngicyo ni cy'Imana ireberaho, ikabanza ikareba umutima wawe mbere na mbere uburyo kitanze rya turo ryawe. Kubera ko mu by'ukuri Imana ntabwo ikeneye amafaranga yawe, kubera ko umunsi utanze Imana utanze cyangwa se ugatanga ituro ryawe, ugatanga wenda ugatanga urugero kimwe mu icumi cyawe, niba ugitanze urugero ukagitangana umutima mwiza ubikunze, Imana rwose izabyakira. Ariko umunsi uzatanga ituro ryawe, bivuze ngo usa nkaho uri guhereza Imana ruswa kugira ngo yo izaguhereze umugisha, izaguhereze ishimwe nyine, kuvuga ngo reka ntange ibingibi kugira ngo wende Imana izame umugisha. Ibyo ngibyo nuramukubitanganya uwo mutima wo kuvuga ngo reka Imana nyihereze ibingibi nange izame, iri ni ikosa rikomeye cyane, kubera ko nta kintu na kimwe uzigira wakira. Imana ntabwo yigeze kuva wayimenye ndetse no kuva yarema ikiremwa muntu, ntabwo Imana yigeze ibasha kuba yagurisha imigisha yayo, nta nubwo yigeze rwose yemera kuba yagurisha bimwe mu bintu byayo ngo ibigurishe ikiguzi cy'isi. Impamvu mbikubwira buriya, nshobora kuba narabonye nk'abantu benshi bigeze bitabira mu nsengero nyinshi, nawe uzababona, ariko ukabona bagenda bitabira bajya gusenga, ariko mu by'ukuri bakajya gusenga ukabona bagiye bababaye, nyuma ukabona bagenda bababara mu buzima bwabo, kubera ko niyo ubabashije cyangwa se ukaba wabareba uburyo cyo ukababaza impamvu bababaye, cyane cyane uzabona bababajwe n'uko Imana itajya ibaha umugisha, kubera ko ntabwo bigeze babasha kuba bahereza Imana mu by'ukuri bayihereze umutima mwiza, bayihereze ibyo batanze batangana umutima mwiza, ahubwo babayitanganye bari ikindi kintu bashaka. Imana ikidushakaho ni ukugira ngo tutagaragaza uburyarya. Ugasanga rimwe na rimwe bene bano bantu rero basa nkaho nta mugisha bafite, ahubwo bakomeza bareba abandi bantu batanga amaturo bagahabwa umugisha, ariko bo ukabona baratanga buri munsi, baratanga, ukabona nta kintu babona, kandi nta kuba batagize wenda aba bana tanze n'amafaranga menshi kubera ko abapasiteri baba babibabwiye cyangwa se abandi bakozi b'Imana baba babibabwiye, ukabona nyine abantu benshi nuko batanga ukabona biranze nyine nta migisha bari kubona.
kubera ko mu buryo bwo kugira ngo uzagire ikintu ugeraho cyangwa waguke mu buryo bw'umwuka cyangwa se mu buryo bw'itorero uzasanga ribwe na ribwe waguke nk'umuntu itorero ry'Uwiteka uzasanga bamwe mu bakristo benshi uzasanga uyu munsi inyigisho zihari uyu munsi ari za nyigisho ziza nkaho zavuye mu kuba zivuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ahubwo zabaye nk'ubukangurambaga bwo kubwira abantu ngo muduhe icyacumi muduhe amaturo utatanga ituro nta kintu azabona we tanga ituro ubona ibintu mu ijuru ibintu byawe byari biboshye bihambuke ibyo nkubwira nibyo zasanga hano hanze ngimigisho yawe iziritse ihambuke aho hantu hose uzajya ubyumva bo n'abateka mutwe reka mbikubwire neza kubera ko inyigisho Imana ishaka ko zitangwa ni inyigisho uzasanga zisa nkaho zibwira abantu kugira ngo baze basanga Yesu Kristo kuruta uko baza gutanga ituro kuko umuntu urimo Yesu Kristo ubwe bimwigisha kugira ubuntu muri we bikarushaho gutuma ubwe akanguka n'ibice igahinduka ariko uzasanga zimwe mu nyigisho ziri hano hanze zirushaho kuba zatuma ziyobya abantu zikarusha abantu ukabona babaye hari aribo abantu babaye gukorerwa mu business bayuburwa cyangwa se bakurwa ku mana kurusha uko bajyanwa ku mana bakurwamo amafaranga gusa bitewe no kwikunda kwa bamwe mu bigisha babo cyangwa se kwa bamwe mu matorero ari hano hanze uzasanga imwe muri priorité yabo ari icyo kintu ariko Imana icyo ishaka mbere na mbere ni ukugira ngo wowe buri munsi uri mu nzira igushakamo ube uyubaha kandi urusheho kuba wakenera mwuka wera ibyo ni by'ibishaka Imana ngukore muri mwuka wera rero uramutse ubipimye neza ugapima na roho y'aba bantu ukabona cyangwa se ukapima na roho yawe cyangwa se uko uba wiyumva mu gihe usa nkaho uri gutanga ituro mu gihe muri make utanze ituro ryawe utigeze utari gushyiraho ibindi bintu usaba Imana utanze ituro ari uko wagira ngo ni mpangwe uri gutanga ituro imbere y'Imana uvuga ngo Mana nanjye uzayituma ibi ngibi ariko umunsi amafaranga yabaye intego yawe kugira ngo utange ituro ntabwo uzigera muri make ugira ikintu ubona kubera ko iyo urebye neza insengero za kera cyangwa se ibyo navuga nk'amatorero ya kera intego ya mbere byari ukugira ngo bakize roho y'umuntu iroho y'abantu benshi babaga baje mu nsengero z'Imana z'icyo gihe wasangaga abantu benshi roho zabo aribwo abakozi b'Imana b'icyo gihe bagamije kugira ngo batabare roho z'abantu kuruta uko bo bari bukenere ubutunzi bwabo bakabigisha urukundo rw'Imana bakabigisha gukundana bakabigisha ubutumwa bwiza ndetse ni nabyo kuba umuntu yatanga ituro biba ari byiza kuko bifasha itorero bigafasha n'umurimo w'Imana ariko urebye iyo umuntu asa nkaho abwirijwe gutanga ituro buri munsi uzasanga mbere na mbere kera abantu baribwirizaga kuyatanga kubera ko byabaga ari itegeko batanabisubirirwamo rwose kugira ngo batange ituro ariko uyu munsi usanga niyo sije ya buri munsi niyo bari sije igomba kubabwiriza ko bagomba kubikora kuko Imana mu bihe bya kera ntabwo igeraga itera abantu ubwoba ngo ibabwire ngo muyatange kubera ko Imana ntihigeze ikora ibyo bintu na mbere ariko uzasanga amadini y'iki gihe cyangwa se bebe nakita amaturo y'iki gihe icyo ashinjyo ni icya cumi n'amaturo ku bamambure b'izo nsengero zabo ari cyo kintu bito cyane kandi kabone n'ubwo yatanga gutyo uri kubihatiriza kubera ko abadaturutse ku mutima ntabwo Imana yakira mbere na mbere menya ko udafite kuba wagura umugisha ku Mana kuba watanga ituro ushaka kugira ngo Imana iguhe umugisha ibyo ntabwo ari byo ahubwo mbere na mbere ugomba kugira ngo utange ituro witaye kugira ngo ukore mu buryo bw'umwuka muri Yesu Kristo ahubwo atari formule wowe uri gukoresha kugira ngo ugere ku bukire bwawe ndetse urusheho no gukira cyane ibingibi uramutse utanze ituro ushaka kugira ngo ukire biba bimeze nk'aho uri guhereza Imana ruswa kandi urabizi neza ntabwo twabasha kugura ibitangaza ntabwo twabasha kugura imigisha ku Mana kuko Imana ubwayo iyo iri kureba uburyo dutanze ubufasha cyangwa se dutanze turi gufasha umuntu cyangwa dutanze ituro iyo ireba umutima ntabwo ireba ubugari bw'ikintu twe dutanze cyangwa ubunini bw'ikintu dutanze reka dusome mu gitabo cy'abakorinto ba kabiri ibice 9 umurongo wa 7 haragira hati ndagira ngo uhumve neza kandi urusheho gusobanukirwa haragira hati umuntu wese atange nk'uko abigambiriye mu mutima we atinuba kandi adahatwa kuko Imana ikunda utanga anezerewe abakorinto ibice 2
Abakorinto ba kabiri ibice 9 umurongo wa 7 aragira ati umuntu wese atange nkuko abigambiriye mu mutima we atintuba kandi adahatwa kuko Imana ikunda utanga anezerewe. Ibyo neza Bibiliya irabitubwira mu Abakorinto ba kabiri ibice 9 umurongo wa 7. Ugomba gutanga ufite umutima mwiza atari ukugambira ibintu kuko ibyo nibyo bikenewe. Nkuko tubisoma muri Timoteyo wa mbere ibice 6 umurongo wa 10 ubwo Pawulo aho yatuburiraga atubwira ati kuko gukunda imiya ari umuzi w'ibibi byose hariho abantu bamwe bazirakariye bazirarikiye barayoba bava mu byo kwizera bihandisha imibabaro myinshi. Ndasubira mu Timoteyo wa mbere ibice 6 umurongo wa 10 kuko gukunda impiya ubwo gukunda amafaranga ariwo muzi w'ibibi byose hariho abantu bamwe bazirarikiye barayoba bava mu byo kwizera bihandisha imibabaro myinshi. Abantu benshi bakunda impiya bakunda amafaranga uzasanga kimwe mu bintu batajya bamenya buri amafaranga niyo muzi w'ibibi kandi bituma anakuyobya mu nzira kugira ngo ujye mu ijuru. Umunsi wazikunze akaba arizo shyira imbere ibyo bizatuma ubwawe urushaho gutakara bizagutera n'agahinda. Uzabona abantu benshi bakunda kugira agahinda mu bijyanye n'amafaranga yabo n'imitungo yabo nkuko bamwe mu bantu baba batekereza ko bashobora kuba bagura imigisha nyine bakajya gutanga ayo maturo cyangwa gukora ibindi bikorwa byiza bumva ko ari byiza baba bameze nk'abari kugura. Nkuko wanavuga nka wa muruzi Simoni wasanze intumwa zisa nkaho ziri gukiza abantu ziri gusengera abantu kubera umwuka wera wari uziriho abantu bagakira none akumva ko yabahereza amafaranga nabo bakamuhereza ku mwuka wera. Ibi ngibi murabizi neza byabayo ndaza no kubibasomera. Iki gihe ntabwo byabakundiye rero niyo mpamvu ntabwo mbere na mbere ugomba kugira ikindi kintu ukora kubera ko ugiye guhita ubona ngo witeguye ko ari shanjuma Imana nayo irahita guhemba ibyo bintu ako kanya. Mbere na mbere ugomba kugira ngo witondere izi nsengero cyangwa se ayo matorero asa nk'aho agamijeyo kuba yakubwira yagabanije inyigisho yagabanije ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ahubwo ikaba yaraganisha mu bijyanye na business mvuga ni ukuvuga ngo gutanga ibya 10 imirongo bakubwira niyo kugira ngo uhabwe umugisha ari uko wagize ikintu ukora mu nzu y'Imana mubanze mumenye ko impano z'Imana imigisha y'Imana ntabwo igura nta n'ubwo igurishwa. Rero ntuzigira ushukwa ubashe gutekereza ko umuntu uzatanga ibyo ngibyo umuntu watanze Imana utanze ibyo ngibyo kubera ko umuntu wahaye Imana ibintu bizayinezeza ni igihe uzatanga ibintu bivuye ku mutima kandi unezerewe kuko Imana yanga amwe mu maturo yanyu kandi bamwayatanze yanakoreshejwe yanariwe kubera ko muyatanga nabi mukatanga muhaswe mutanezerewe mugira ngo mudaseba mugira ngo ukabona wenda umuntu agiye gutanga ituro ngo nasigara njyenyine hano niyicaye ibyo bintu nyine ibyo bintu ukabona umuntu asa nk'ashyizwe igitutu cy'ibyo ngibyo byo kugira ngo agire ikintu akora. Turaza gusoma igitabo cy'ibyakozwe n'inuma n'intumwa ibice 18 umurongo wa 18 haragira ati kugeza ku murongo wa 20 haragira ati ariko Simoni abonye yuko abarambitsweho ibiganza by'intumwa bahabwa umwuka wera azizanira ifeza azizanira ibice arasibwira ati nanjye nimume ubwo bubasha ngo uwo nzarambikaho ibiganza ahabwa umwuka wera. Yashaka kugura umwuka wera uyu mugabo. Petero aramubwira ati pana ifeza yawe kuko wagize ngo impano y'Imana iboneshwa ifeza ntabwo impano y'Imana igurishwa ntabwo itanga ruswa kugira ngo uyibone kuko uyu mugabo yaramaze kubona abandi bakora ibitangaza ibintu bibikundira babugirwaho n'umwuka wera uyu niwe yumva ko aramutse abahaye nk'ibiceri agatanga ka ruswa byose ibyo bintu babihabwa. Ariko burya Imana si uko ikora Imana si uko ibaho kuko baramubwiye ngo nta mugabane haba n'urutare ufite muri byo n'urutare ufite muri byo kuko umutima wawe udatunganiye Imana nuko wihane
ubwo bubi bwawe usaba ubwami kugira ngo ahari niba bishoboka ibyo wibwira mu mutima wawe ubibabarirwe ubibabarirwe ahaniko Petero yamusubije kubera ko Simoni w'umurozi yumvaga ko bamugurishije inaho izimando ariko aramucyaha cyane amubwira gutyo ngo napfa n'ifeza uyu mugabo nawe yese abimenya ko abantu b'Imana iyo bakubwiye ikintu nk'iki ngiki ntugire ikintu gikoraho icyo kintu cyakugiraho ingaruka iki gihe uyu mugabo yaravuze ati munsabire imbabazi kuri uwo mwami wanyu kugira ngo ibyo bintu muvuze bitambaho kubera ko uyu mugabo yatekerezaga ko nubwe bahita bamuhereza Imana aramutse abahaye agafeza nyine ka ruswa nk'uko abantu benshi babitekereza kuba bagira ituro batanga mu rusengero Imana igahita iba igira ikintu bakorera ku kanya kandi ikibishaka Imana tanga n'umutima ukunze unezerewe yewe nta n'ikindi kintu uzikiri buze kuza gusa ugitanga unezerewe n'umutima mwiza nta yindi expectation ukeneye nta kindi kintu bikore atari impanga uvuge ngo ngiye kubikora nanjye Imana izahite ima umugisha kubera ko ntabwo ari utanga umugisha Imana ibitanga iyo ireba umutima wawe ibyo ngibyo ubanza ubimenye ibi bizakwereka ko umugisha w'Imana ubwayo n'ubuntu bwayo Imana ubwayo ntabwo ibasha kuba iguha umugisha ari uko abandi bantu baguteye ubwoba ngo ugere ikintu utanga iwawe utanga amafaranga yawe bisa neza neza ntabwo twebwe ntabwo turi oburisha ubwacu kugira ngo twebwe tujye ku Mana nyine dusa nkaho dukora ibindi bintu dutanga amaturo yacu kugira ngo Imana iduhereze umugisha nyine w'igitangaza twebwe ahubwo Imana yo irihagije ubwayo ahubwo ibishaka kugira ngo ibanze dusuzume muri twebwe ubacu tugira urukundo tugira umutima kuko umuntu ugira urukundo agira gutanga agira ubuntu muri we Imana idushakaho kugira ngo iduhereze umugisha ari uko twawukore kandi twawukore tugaragaje wa mutima mwiza n'urukundo Imana ikunda guhemba ba bantu bagira ubuntu babonekwaho ubuntu nkuko dusoma muri Luka ibice bitandatu umurongo wa 38 haragira ati mutange namwe muzahabwa urugero rwiza rutsindagiye rucukushije rusesekaye nirwo muzagirirwamo kuko urugero mugereramo ari rwo muzagirirwamo namwe aho ni muri Luka ibice bitandatu umurongo wa 38 urugero mugereramo abandi namwe ni narwo namwe muzagirirwamo bivuze ngo rero mutange uko mutanga niko namwe muzahabwa kandi mutanga n'umutima ukunze namwe muzahabwa n'umutima ukunze uko mupima abandi bivuze ngo uyu mugisha rero urebwe n'ibihembo dushe kuzahabwa ibihembo by'indani muri twebwe atari n'ibihembo by'isi tukaba twahabwa ibihembo byo mu mwuka wera tugahabwa izindi mbaraga atari uko buri munsi usasanga abantu benshi muri isi ushobora gutanga amafaranga buri munsi akumva ko bizaza mu mafaranga ariko Imana nitanga niguhemba uko ishaka wowe ugomba kugira ngo utatanga Imana udatira ikintu utanga ariko wowe ufite ikindi kintu wizeye ko Imana irahita iguhereza kano kanya nk'aho ari igishoro uri gutanga nk'uko dusoma mu gitabo cya Maraki ibice bitatu guhera ku murongo wa 8 kugeza ku murongo wa 10 aho hatubwira gutya nagira ngo ubanze umve neza mu gitabo cya Maraki ibice 8 Maraki ibice bitatu guhera ku murongo wa 8 kugeza ku wa 10 haragira ati aha n'Abisiraheli aho Imana yabwiraga Abisirayeli mbese umuntu yakwima Imana ibyayo ariko mwebwe mwarabinyimye nyamara murabaza muti twakwimye iki mwanyimye imigabane ya kimwe mu icumi n'amaturo muvumwe wa muvumo kuko ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye nimuza n'imigabane ya kimwe mu icumi ishyitse mubishyire mu bubiko inzu yanjye ibemo ibyo kurya ngaho nimubingerageshe niko Uwiteka ngaho nimubingerageshe niko Uwiteka nyiringabo avuga murebe ko ntazabagomorera imigomorero yo mwijuru nkabasukaho umugisha mukabura aho mukwiza wumve neza ndongera nsubire mu murongo wa 10
Maraki ibice bitatu wahera ku murongo wa munani kugeza ku murongo wa cumi, ariko ngiye kubasubira muri wa cumi ugira ati nimuza n'imigabane ya kimwe mu icumi ishyitse mu bishyire mu bubiko, inzu yanjye ibemo ibyo kurya. Ngaho nimubingerageshe niko Uwiteka Nyiringabo avuga, murebe ko nazabagomorera imigomorero yo mu ijuru nkabasukaho umugisha mukaburaho mu kwiza. Imana yabwiraga Abisirayeli ibabwira umugisha izabahereza batanga ikimwe mu icumi kikabikwa mu nzu yayo kugira ngo mu nzu yayo atazagira habura icyo kurya n'icyo kunywa. Ikindi ngo bitegure ko umugisha Imana izabaha mu gihe batanze uko bikwiriye umugisha bazabura iyo bawukwiza. Aha Imana yabwiraga Abisirayeli babwira uburyo ki itigeze inezerwa n'uburyo ki bo bifashe uburyo bagiye batanga ibyacumi byabo, ahubwo irababwira ngo batange icyacumi gikwiriye mu buryo bukwiriye kandi cyayo. Ibabwira nk'uko byari byanditswe mu mategeko yari yarabahaye mu byanditswe, uburyo twasanze Imana uburyo cyasabaga abantu kugira ngo batange icyacumi, ariko bagitange atari uko batewe ubwoba, atari uko bahagaze imitima, atari ndetse batange kuko n'umuntu nta n'ubwayo yigeze babwira ko umuntu udafite amafaranga itazigera umuha umugisha cyangwa umuntu udatanze amafaranga ye. Oya, nk'uko tubisanga mu gitabo cya Luka ibice 21 umurongo wa kane haragira ati ubwo Yesu yari mabwira yababwira abigishwa arababwira ati kuko bose batumye batuye amaturo y'ibisagutse ariko we mu bukene bwe atuye ibyo yaratezeho amakiriro. Yesu niko yababwiye, yabonye umukecuru asa nk'utanze umupfakazi atanze amaturo yatanze ituro y'ibyo yarakeza amakira abandi batanze ibyabasagutseho. Ibi ngibi ni byo Imana yanabwiye Abisirayeli, si uko icyo gihe batatangaga ariko ntabwo batangaga icyacumi gikwiriye nk'uko Imana ibishaka giturutse ku mutima wabo. Apana, si sayizi y'ibyo bari butange ahubwo umutima bari bubitangane. Nk'uko Yesu Kristo abonye abandi bose bari gutura ibona ko bo batatuye, ahubwo batuye neza ari wa mupfakazi. Ntiyatuye byinshi, ntiyatuye ibirenze, ahubwo icyo yatuye kirenze mu mutima singano y'ibyo yaratuye, kuko yaratuye utuntu duke rwose ariko umunezero yarabitanganye, ibyo byatumye Uwiteka Yesu Kristo abibona. Rero niyo mpamvu uzabona abantu benshi uzabona basa nkaho bababara bababazwa n'uburyo ki bamaze igihe kinini batura amaturo igihe kinini menshi ndetse ariko ukabona nta kintu babona mu buzima bwabo, kubera ko bifuje gutanga amaturo yabo bakamera nkaho bari kugura imigisha n'ibitangaza biva ku Mana. Bamaze kumera nka wa Simoni w'umurozi wagiye asanga babigishwa bari gutaba umuntu wese bari gukora abona mwuka wera nawe akumva ko nawe naramuka atanze ifeza areta abona umwuka wera agatangira gusa nkaho nawe abakozeho abona abakiza. Iki gihe baramubwiye ngo genda upfane ifeza yawe. Rero banza umenye ko impano z'Imana zitangwa n'Imana ubwayo n'ubuntu bwayo, kandi mu gihe wewe watanze ryaturo rya mutima mwiza nta kindi kintu kiri inyuma yabyo atari uko washyizweho cya gitutu n'abantu bari kuguhatiriza, kuko akenshi Imana iba ikubonye nkaho utari kwikunda. Ahubwo ntabwo aba ari ugukunda Imana itanze ituro ari ukuri guhatirizwa ari uko uri gushyirwaho iki gitutu, ahubwo Imana hano ibibonye nkaho Imana yifashe nkaho ari umucuruzi w'imitangaza woba wiboneye hariya, uba warabonye ko Imana yifashe nkaho ifite ibitangaza byawe wihereza uhereza ituro yarangiza ituro ryawe igahita iguhereza imigisha. Niko iba yarabonye, ntabwo iba yarabonye kwikunda, iba yarabonye ko we uhita uhereza ituro igahita iguhereza imitangaza ukagira ngo ikeneye iryo turo ryawe nkaho ari n'icyo riyibwiye, kuko ubwayo yifitemo byose icyo ishaka ni umutima wawe. Rero ikindi bishaka niyo ibishaka kugira ngo ugendere ku mabwiriza yayo, kuko umunsi watanze ryaturo ryawe wahatirijwe bidaturutse ku mutima birakaza umwuka wera bigasuzuguza Imana, uri gusuzuguza Imana mu bantu usa nkaho uri kuyiba, uri no kwiba amahoro y'abantu bizeraga Imana ukarushaho kugusha abantu benshi. Kuko ikibazo kiri hano
amatora yawe ayo watanga yose umubare wayo atanga yose ntabwo ari yagaragaza kukunda imana cyangwa se uri umuntu ubaha imana cyane byatari kuko imigisha y'imana ubwayo imana niyitangira mu buntu bwayo no mu mbabazi zayo atari uko ubwawe utanze ibintu byinshi atari uko ubwawe wihasahasemo muri wowe ahubwo muri wa mutima ukunze nkuko muri Matayo 6:33 mbere na mbere hatubwira hati Matayo 6:33 aragira ati ahubwo mubanze gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo nibwo ibyo byose muzabyongererwa ubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kugira ngo ibindi byose muzabyongererwe intego yacu ni ukugira ngo mbere na mbere tubanze twihigemo umubano n'Imana dushaka umubano n'Imana ndetse n'umubano wa data twese uri mu ijuru tumwubaha tumwizera mu byiza byose mu bibi byose ducamo kugira ngo tubanze tumwemere nk'uko yabidusezeranije ndetse twebwe niturushaho kugira ngo twite ku butunzi bw'isi cyane kurushaho ubwo twebwe tubashe kwita kuri roho zacu zirushaho kugira ngo zigendane n'umwuka we turushaho kugira ngo dusabe umwuka we tugendeho turushaho kwiyeza kwivanamo kamere y'isi no gukunda iby'isi kuko twamaze kumenya yuko gukunda iby'isi no gukunda imiya birushaho kuba byatujyana mu bibi bikatuvana ku mana ahubwo bikadukurira agahinda n'imibabaro twebwe turushaho kwirinda ibitandukanye no gukomeza imitima yacu ndetse no kuba twatanga ari uko tugize ikintu dushaka ibi rero ntabwo bitubuza kuba twagira ikintu dutanga kubera ko twizeye nk'abantu twizera iyo twizeye Yesu Kristo tugomba kugira ubuntu tukagira ubuntu bwo gutanga kandi ubwo buntu bwo gutanga haba harimo gutanga bimwe mu butunzi twahawe ubwo harimo amafaranga harimo gufasha zansengero tubona dusengeramo ziri hano hafi na zino ziri zitwegere kugira ngo zirusheho kwaguka no kwagura ubutumwa bwiza no kwagura ingoma y'Uwiteka kugira ngo yongere ahantu hose nkuko tubisenga mu isengesho tuvuga ngo ingoma y'Uwiteka yongere ahantu hose kandi ubutumwa bwiza bugere ahantu hose bivuze ngo tugomba kugira ubuntu tugatura tugafasha n'abo bantu ariko tubituranye umutima mwiza tudakunze imiya n'amafaranga n'ifeza cyangwa ngo dutange ariko tuvuga ngo turatanga ariko turete duhabwa imigisha y'Imana yego nibyo ushoboye gutanga ituro n'umutima mwiza uvuga ngo wende Imana izama umugisha ibyo byo birashoboka ariko tukayitanga n'umutima mwiza ukunze ni nabwo umwuka wera abasha kuba yatuyobora mu buryo bwo kwaguka mu buryo bw'umwuka nibirenze mu buryo bw'umwuka kugira ngo iyo niyo formule yonyine tutabashe kwita ngo ibyo twatanze bingana gutya n'ibiki byose ahubwo tugatanga rwa mutima mwiza ndagushimiye kuba ari wankurikiranye uyu munsi ugakurikirana ikiganiro cyose ndagushimiye kuba ari waransabye kugira ngo usobanure ibi ngibi usobanure neza uko bigenda ube maso nurushaho gukangurirwa gutanga ituro bagutera ubwoba ngo ritange wowe ubwa bitakurimo mbere na mbere ihangemo umutima w'ubu ihangemo kwakira Yesu Kristo banza ushaka ubwiza bw'Uwiteka ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo maze gukiranuka kwayo kuzaguha kugira ngo ugire ubuntu muri wowe urushaho gukunda abantu kandi ukunda abantu ugira ibyo utanga nkuko Yesu Kristo ubwe we yaremera nitanga yemera gutanga umubiri we n'ubuzima bwe kugira ngo twi umunsi tube tumeze neza tutari gushaka ibindi bitambo byo kugira ngo tubeho ahubwo umunsi tukaba turi kubaho tumeze neza twigenga ibyo byose tugomba kubishimira Yesu Kristo kandi tukarushaho kumukenera mu buzima bwacu no kumushakisha nawe niba hari abuzi bakiri hari hanze bagishukwashukwa bakiri mu by'isi barusha kwihana kandi bakabanza bakihana ibyaha byabo bagashaka ubwiza bwa Yesu Kristo kugira ngo mu gihe gikwiriye azaze kutujyana namwe mumeze neza atari uko uyu munsi uri kumva ko mu gihe watanze ituro mu gihe utatanze ituro uri kwicaho urubanza mu gihe ntabyo ufite ibyo utanga mu gihe udahatirijwe ugomba kubikora ubishaka ntuzigere ubikora utabishaka si ikiguzi Imana ntabwo ishaka ikiguzi ibyo bishyire mu mutwe muntu wanjye uri kumurikira Imana ntishaka ikiguzi icyo ari cyo cyose kuko imigisha yayo ibitangaza byayo gusengerwa ibyo bintu byose ntibisaba ikiguzi kubera ko Imana ishaka umutima wawe ntabwo ishaka ibyawe kuko bene ibigibi dutanga ni iby'isi kandi akenshi ntabwo tuzajyana nabyo ahubwo wowe urushaho kugira umutima wo gufasha yego si nkubuje gutura nibyo ari gutura mu mutima mwiza ukunze atari uko ubihatirijwe atari nakubwiwe ubibwirijwe ndabakunda cyane cyane abari bankurikiye mukore like na subscribe
ndabakunda cyane cyane. Ku bashaka kutwandikira kuri WhatsApp nimero ziba ziri muri description cyangwa mbona muzinyaka. Ciao ciao, love you so much. Imani ibahe umugisha.